dutangiye umusore arahane kuri chat wanze kuri Facebook cyangwa WhatsApp cyangwa se kuri YouTube yiga ijambo ry'Imana none kuri YouTube channel gaspe tukine kwandika ijambo ry'Imana mworohe ariko aruje aje mu buryo utamenye avuye hehe from no kujya aragaragaye cyuko nk'ahantu avuye ariko harahari ariko ntiwamenye havu n'isifatika ni he we aragaragaye arazegera uyu muntu wa musore wibiraye ku ijambo ry'Imana avuga ngo hayi ngo muraho aribaza urinde ngiye ndi umukunzi wawe am your girlfriend n'umukunzi wanjye ngo yego arumirwa ubanza kanamuzi I'm sorry I don't know you aravuga ngo mbabare ntabwo nkuzi kumwe ntabwo muzi ngo urakomeje inyitegereze cyane iyo wowe icyo bita umukunzi wo mu mwuka nari wabwiye cyane ngo ko murebe ngo ntabwo nkuzi umbabarire wakigoryo fungura amaso yawe nige wa mukunzi wawe wo mu mwuka icyo ndi nababwiye ngo uki ngo ntabwo nkumvise wanyumvishe ngo urashaka iki ngo ndi hano ngo mburane iki aburane iki mburane aho se yego ntabwo umukunzi wanjye se ibyo nabwiye ugasaba ngo umusore ni ngara ku mwisi ifatika kumbe mwisi y'umwuka afite umugabo cyangwa umugore iyo ni umukobwa ubikora byumvishe ngo ikibazo cyawe ni ikihe nge nakubwiye ngo ntabwo nkuzi ntabwo mbyitaho niba unzi cyangwa utanzi nge ndacyamufite umukunzi wawe wo mu mwuka ngo rekera ibyo bintu by'ubucucu gusenga ugiye kuryama ibaze we ngo nguke umusore arumirwa kuki ugira ngo urekere undekere gusenga mbere y'uko njya kuryama uyu ariyo avuga ngo we ntabwo abizi we ngo ntabyo azi nimba wakigoryiwe ngo buri gihe cyose usenze ngo niko gukorana nawe urukundo ngo rero ngo rekera gusenga igihe ugiye kuryama gukorana nawe urukundo rwo mwabyumvishe nibwo busambanya imaze igihe mbabwire niko yewe we usambanya ugasanga umuntu arasambana n'abadayimoni aravuga ngo uburetse uriho uravuga ngo buri gihe cyose nsenzura niko akunzaho ngo dukorane urukundo dusambane ngo yego ibibazira thank you for letting me know umva ndagushimira ko kumenyesheje ngo uyu mukuru yawe pe from now on uhere yubu I'll start praying more than I do ahubwo ndakumbe nkatari nyeri nsege cyane ndabona uri kumufuka mutwe ngo ngiye ntandukanye nawe nguteye indobo birarangiye hagati yanjye nawe ngo nzishakira undi ibaze imiteto nabo bari bebezwa we ngo komeza undeke njyenyine wakigoryiwe dayimoni nabyo biri pepeswa numva mu bitera indobo ngo kimusenge hubwo mbe nka degeri mukubega uko ngiye kugira ureba ubujya ameze agiye kongera bure igihe kuko arabura arumirwa ngo yesu ibi nari babwiye cyane mbabwira ngo abadayimoni basambanya abantu munzozi babo bamwe bavuga ngo nyuze za bayoki barababeshya nikuba wiriwe ureba ibintu by'amapornography kuko bambaye ibyambitse n'abo mafoto bigaragaza ubwambure hafi y'ibiki bikakubaho warangiza ngo ni bayoki ibyo ni ibikino mutandukanye nabo gusenga yari ibyo maretse mu isi muri kirisitu tuzasubira nawe ta babaye.